Mwiriwe neza, amakuru yanyu murakomeye. Kwanga. Twongeye kugaruka kubaganiriza. Nazanye n'umuvandimwe ahangaha, my sister, nawe namuzanye. So, araje abibwire, abwire amazina ye, tubane nawe tumuzi. Murakoze. Ku mazina banyita Beatrice, nishimiye kubana namwe. Murakoze. Uyu munsi nifuje ko twavugana kuri topic ivuga uko abagore twakwiteza imbere cyangwa se twakora saving, twakwiga gukora saving. Noneho ndumva ari ibyo ngibyo, ukatuganiriza uko bimeze, uko ubyumva, natwe tukaboneraho. Ni uguhana ibitekerezo ariko saving burya ni ikintu cyiza, ibikenewe kuri buri umwe wese, ntabwo ari ku mugore gusa, ni kuri buri umwe wese. Ni uko twifuje nyine kubiganiriza ababyeyi bagenzi bacu abakobwa, ariko saving ni ya buri muntu wese. Rero byagera ku mudamu bikaba byaba akarusho, kuko dukora ku mafaranga gusumba uko umugabo yayakoraho. Yego. Jyewe rero ukuntu mbibona, hari igihe mwicara se, yaba ari umusingo mada, yaba ari buri umwe wese ariko w'igitsina gore, ni ukuvuga ngo hari igihe wicara ukavuga ati uyu munsi kabisa, noneho uyu mwaka nshaka kuzakora iki kintu, ukapanga ikintu runaka uzakora. Kuba ufite umutware tubanza tuganire umutware w'iryo jambo ryumvute, kamvanga ibintu ariko ako kantu tubanza tugakuremo. Kuba wakwita umugabo umutware wawe, hari ikintu wumva bibangamyeho? Ese ubyemeranya nanjye ko tumutware? Tubyemeranya, wenda bigaterwa n'uko umufata n'uko umwubaha, kuko amazina wakwita umugabo wawe yaba menshi. Hari uwakwita nyine ati umutware wanjye, ese umugabo wanjye, na za ndimi nyine zindi, biterwa n'uko wowe ubyumva kuri wowe. Ariko izina umutware numva ari izina ryiza, n'abamama bararikoreshaga abantu ba kera. Umva arakubwira ati umutware wanjye nta urimo se, nango hari ahantu yagiye. Ako izina umutware numva ari izina ryiza cyane. Ni izina ryiza wakwita umugabo wawe, uwo ari we wese yakwita umupati nawe. Rero hari ahantu nabonye indi, iyo topic turakomeza tuyikomerezeho. Hari ahantu nabonye umumama ari kuvuga ngo kwita umugabo umutware, nta mutware uba mu rugo. Oya, none se ntabwo ngo umutware w'urugo ni umugabo ngo ariko si umutware, kuko ngo ijya no mu butware ngo bameze nk'aho akandamiza wa mugore, kuko akundi mbese babagaho wumva ko ari we bayobozi gusa, umugore atagira inshingano mu rugo. Niyo mpamvu byabiteye ariko njyewe mpamanya nawe nge nagatujyana. Urakoze. Burya umutware mu rugo n'Imana ijya kurema, uko tubyumva muri Bibiliya umugabo yabaye umutwe w'urugo, umugore aza hanyuma yaho. Rero n'umutware w'urugo nawe ukaba umutima w'urugo. Rero kuba wakwita umugabo wawe umutware, ndumva nta kibazo kirimo. Ntabwo ari two twabihaye iryo zina, biterwa n'uko umwubashye, bigaterwa n'uko wowe ubyumva. Ariko izina umutware rwose ni izina ryiza cyane. Nuko nari mbivuzeho nkatugira ngo tukagire tukumvikanishe, njye nanjye nakagezeho ikibazo, ndavuga nakaganiriza undi uko mbonye ariwo mwanya, mbivuzeho mpita mbitekereza kubivugaho. So abagore rero, njye nabonye hari ukuntu tutita kuri saving mu mutima, tukabishyiramo ko dukeneye saving, ariko kubera ukuntu tuhora dufite ipfa riraba rigaragaye nabi, ipfa ndumva ipfa atari ikintu kibi ku buryo wakivuga ngo ipfa, ipfa waba uvuze ikintu nk'aho wakavuze uhora twifuza dushaka ibyiza. Noneho nkabona hari igihe mubipanga, ugapanga pe mu mutima wawe, cyangwa se uri kumwe n'umupate nawe, noneho kabisa uyu mwaka
ndashaka kuzagera kuri iki kintu. Ati dukore saving. Mm. Noneho najya nko mu isoko najyanywe wendamo n'akantu cyangwa no guhaha ibiryo bisanzwe, haba mbonye agakweto ndagafashe. Kandi urukumva ya ntego iyo twigejejeho kakantu ntago biri bugerweho. N'ukindi gihe nkabikora gutyo nkabikora gutyo. Ese ubona saving ku bagore kuba yaba inshingano byaba ari byiza, cyangwa se kuba twakomeza kugira saving ku bagore atari inshingano nziza? Wabishoboye rero buriya saving ni ikintu cyiza cyane, ariko ku babyeyi, ku bakobwa turasevinga. Ntago twese tumeze kimwe. Hari ababishoboye bagasevinga, hari n'abandi abigerageza bikanga, ariko yabigerageje yego ugasanga ni ikintu kidukomereye. Wenda urugero ushobora kuvuga ati dufite saving n'umugabo rero ndumva nta yindi saving wenda nakenera, ariko wayikenera kuko dukora ku mafaranga cyane, ujya guhaha ukora ibiki. Burya usanga kenshi ababyeyi nangwa se abadamu inshingano z'urugo nyinshi ari twe zireba. Rero mu gutegura ya saving bigomba no kutworohera kurusha uko umugabo yayitegura. Rero njye nkumva kugira ngo tubishobore tubikore neza bijye muri gahunda ari ukureka utuntu tumwe na tumwe tukigomwa. Niba ugiye mu isoko ugiye guhaha ukava mu rugo uvuga ati ngiye guhaha, ibyo ngiye guhaha ni ibi, sinca mu myenda, sinyura mu nkweto, sinyura mu mavuta, sinyura muri makeup, ugenda ugiye guhaha nka bya bindi ukazabigenera nabyo umunsi wabyo. Ako twe ntabwo tubishoboye, ngenda ngiye guhaha nkanyura muri makeup, ese nkanyura mu myenda y'abana. Urumva hahandi ni mpagera byanga bikunda, hari ikintu ndibo hakure kandi kiri bugendeho amafaranga, iyo nakabitse. Yego ikintu nuko mbyumva washoboye kiriya kintu na saving wayishobora. Rero njyewe hari ukundi kuntu njya mbona, kubera ko hari igihe abagore mukora saving pe ukaba wenda wahagaze no ku bihumbi bitatu cyangwa se ushaka nk'ibihumbi icumi uvuga ati nzabibonera rimwe cyangwa se bitanu bitewe n'ukuntu icyo kintu cyawe ushaka kugiteganyiriza. Noneho wabika ejo wahura n'akantu mu isoko ukavuga ati reka nyakure nk'uko dukora nzayasubizaho. Cyangwa ikagera noneho ufite n'andi mabire yaje urukumva ya saving ntabwo ukigezeho mu bintu bishoboka. Ariko ngiye mbona hariya muri za Walmart cyangwa no muri Home Depot hari akantu nabonye kakabuwate ako no mu Rwanda tubaye ngira ngo turahava ahantu hose watubona kameze nk'agasanduku. Njyewe niko nabibonye. Noneho ukaba wagafata cyagihe nagiye guhaha cyagihe mvuye nahembwe y'amafaranga nateganyije gushyiramo nkayafata nkayashyiramo, wowe ubona hari icyo byakorohereza ku muntu ubu ukeneye gukora saving? Shaka n'akantu rero ni keza cyane kuko maze kumva abantu benshi bagakoresheje yego kandi bakagira ikintu bageraho. Aragafata n'akantu kameze nk'agasanduku ntabwo ari kanini cyane, kaba gafunze ahantu hose nawe gafite aho kunyuza igiceri nangwa se amafaranga asanzwe inoti. Yego noneho barakafata bakakazana nko mu rugo kuko kubiga kuri banki ubu ifite PayIO account, ariko ugasanga uyikoresha mu bintu bitumvikana. Uyu munsi niba utahashye uri online uri kuguraho ibintu, ariko urumva udafite amafaranga ku karita nturajya online ngo ugure. Oya noneho kari agasanduku uyu gafite ujya nko guhaha ugasagura nk'igiceri, ese ugasagura amadolari 10 nangwa 20 ukaza ugaterera muri kakantu ejo gutyo wahembwa wenda nahembwe 200. Ntabwo mfite guhaha, ntabwo mfite kuba nagura ikindi kintu, ahubwo kugira ngo yarekere kuri akawunti ejo uricara ujye onorayini uvuguze ikintu utanakeneye,
ukayakuraho ukaza ukaterera muri ka gasanduku. Ni ukuri abantu benshi bakorera Yesu akari akantu aba yarihaye igihe runaka azagafungurira, kuko bya bicere yagihanagamo ya noti yaki wasuzuguye. basuzuguye. Akenshi usanga nko mu modoka huzuyemo ibiceri idorari imwe idorari rimwe ukabona ntacyo warikoza. Ako biriya byose araza ajugunya muri ka kabokse, ugasanga cyagiye yo kigeze akakabomora asanga yariteganyirije urushuko yakabitse kuri akawunti agenda. Kubera ko hari igihe ufata wenda ufite hari akantu ushaka gutuma onurayini, hanjye nshobora kuba mfite sheni ashikira timu nete muri wari timu hagira Amazon mbese mfite nk'intu za nk'eshanu urumva zo kuguraho imyenda utuntu tw'abana twiza twasohotse. Mbese akenshi abagore nta nubwo bijyanwa n'ibyo bigurira cyane nk'ibyo ukoreshereza abana. Noneho ukaba uhuye n'akantu onurayini cyangwa hari ukuntu bagutumira mesaje ukaburebyeho warebaho ukabona hariho agapira gashyushye pe cyangwa se agapantaro gashyushye cyangwa se n'akandi kenda ukavuga ati yewe akakwakuye umwana wanjye ukabura akaguzi. Iyo nta mafaranga ariyo kuri checking uyakura kuri saving kandi warasavinze ukayasendinga kuri checking, icyo gihe ya checking bambaye saving yawe ntabwo uri bwuzure. Ntabwo uri bwuzure kandi nturi bugura akandi kamubonye uragenera no kugura agapantaro uragenera no kugura akandi kantu. Njye mbona byafasha abantu kuba umuntu uri kubyiga mbese hari kuko hari abantu benshi babishoboye gusavinga barahari nubwo tubivugaho ariko barahari. Noneho undi kuba ari wa muntu uba adashoboye gukora saving njyewe inama nabona cyangwa se igitekerezo natanga ni icyo kugura kariya kantu noneho akimenyereza ko akundi kubika cya giceri akabika idorari akabika atanu yahembwa agakoraho ijana yahembwa agakoraho 500 bitewe n'uko n'amabire yagabanyutse urumva. Ubwo niba nawe ari kubyumva wabisangiza abantu rero nukuri buriya hari umuntu wavuze ngo gusara ni ugushyiraho umwete ni ugushishikara ni ugushishikara rero buriya kari akantu wiyemeje ukagenda ukakagura nta gihombo kirimo n'ahantu ugateretse nta bibazo kagira uko uvuye guhaha uko uvuye hehe bya biceri utataguza ujugunya mu modoka ibindi mu mifuka y'ikoti hehe uza utereramo ya yandi yasagutse udafite kwishyura amabiri ukaza utereramo ni ukuri kari akantu pengeri numva ngashigikiye cyane ijana ku ijana kuko ugakora nta matsiko ufite yo kugafungura none ukirengagiza no kujya ubara ibyo watereyemo. Niba utereyemo 20 ntiwibuke ko wayashizemo, niba utereyemo $100 ntiwibuke ko wayashizemo, biriya bigutera kutagira amatsiko y'amafaranga amaze kugeramo. None igihe wihaye runaka ese ni umwaka ese ni imyaka ibiri ni ukuri usanga amafaranga rwose yaragwiriye. Uzi ko kari akantu gashobora kugukorera saving kuruta uko wajya mu kimina kuri bano bantu bakoresha ibimina wenda icyiza cy'ikimina kigukemurira ikibazo runaka gikomeye ukaba waguzayo ukaba wakora iki nacyo ni cyiza ubishoboye byose wabikora ariko kari akantu ugashize mu nzu niba ufite umugabo mubana ese niba uba wenyine mukagakoresha kari akantu rwose ni keza cyane cyane cyane. N'ikindi kuri twe tugomba kugabanya ibintu byo guhaha no kukoresha urumva ariko iyo ujya mu isoko ugiye kugura wenda isamaki nangwa se inyama ukabunyuze n'ahandi uri bugura ibindi kuko utarebye ibyo ufite mu nzu yego ugasanga wagiye gukoresha $100 ukoresha 200 nabo 300 basi uravuga isevinze oya rero nuko nguko mbyumva. Wow, ni byiza pe mbonye umuntu unshyigikiye
ibyo navugaga, ariko namwe nizere ko hari uri bunshyigikire. Twese icyo dukeneye tukakigeraho nk'abamama, bitari kwa kundi kuvuga ngo dutsinde ipfa ry'ibintu dufite, kuko ni ipfa, tugira ipfa pe, tugira ipfa. N'ubishobora ni wa muntu umva ugenda ahumirije atareba hano bintu biri, ariko ni ukuvuga ngo iyo duhuye uhura n'agashati ukaburaguze, uhura n'agapantaro ukaburaguze, uhura n'isahani, ntabwo ari ukwaya ngo tuyajyane ahandi, si no kwaya wenda n'ibintu bitafatika, ni ibyo uzana mu nzu yawe, ariko hakaba n'ibyo uzana bidakenewe. Hariho numvise avuga ngo mbese ngo ugomba kugura icyo ukeneye, cyangwa ugomba kugura oya ngo hari igikenewe n'icyo wifuza. Muri ibyo wakemura iki igikenewe kuruta icyo wifuza? Rero abagore tugira inshingano zo kumva ko natwe kumva ko twakora wakora saving kandi kagera kure igatera imbere, kandi cyane cyane twebwe abagore tugira amafaranga kuruta y'abagabo. Abagabo bashobora kuvuga ati iki gihe nzagura inzu, akabikorera pe n'imyaka itanu igashira, nzagura inka akayikorera akazayigezaho, ariko twavuga abagore kwa kundi kwipa ry'ibintu bidafatika, ukahuye n'agasiniya uraguze, uhuye n'agasafuriya kandi ufite indi safuriya ntiwatekeragaho ukaba urayiguze. Ibi byose tugomba kubyirinda, noneho tukajya dukora ibintu twamaze kubishyira muri gahunda zacu, ko mbese twakora saving kandi nato tukayigeraho. Nk'uko hariho n'abafata gutya bakajya mu kimina, ukaba wakijyamo ukamara umwaka, ukamara ibiri ukora cya kimino, ukanahangayikisha ko amafaranga aboneka, cyane cyane ku bagore b'abakozi bakora. Ni ukuri uba ufite ubushobozi bwinshi bwo kugurute bwo kuba wakora saving. Jyewe rero nicyo nashaka kubasangiza uyu munsi, ngira ngo namwe bakunzi bacu mukomeze kutubwira ukuntu bimeze, ukuntu wabyumvise, ukuntu wabifashe, ese ni iki cyagufashije muri byo. Mubyihererane mutubwire, mujye muri comment mutubwire ukuntu bimeze, kandi mwibuke gukora subscribe, musharinge na like muyikoreho, hanyuma rwose mukomeze munshyigikire nk'uko muri kubikora. Kandi n'umuntu uzi umuntu we yamusharinga akamubwira ati aka kantu wakumva kwa kanaka, wafashe umuntu runaka wataranabizi. Ubwo rero mwese ndabashishikariza gusharinga ku bavandimwe banyu, ku nshuti zanyu, noneho n'ibitekerezo byanyu cyane cyane ndabikeneye muri komenti. Ufite nimero yanjye yayimpamagara, yamyandikira mu gikari, ushaka yabishyira muri komenti, mbese uburyo bwose wabinyuzamo ndi hano kugira ngo tubiganireho. Niyo mpamvu nazanye iki kiganiro, akizanira umuvandimwe wanyu kugira ngo tubiganireho turi babiri, wenda buri wese yumve ikimukwiriye cy'undi. Wakoze, Imana iguhe umugisha, wagize neza, mbese umva turishimye. Naho akagaruka ariko ntaragenda, hari umugabo witwa Alphonse Habinshuti, afite yapurika amatagisi, ndi kuvugishwa kubera ko nayabonye yapurika amatagisi, mva ukavayo rwose unezerewe. Nagiye ejo bundi yarankoreye, ariko wumve ngo meze neza, murabona ko ndi gushisha, ndi kuyaga pe. Gushisha wumva? Amafaranga ahageze urumva nawe, amafaranga ahageze meze neza. Ni ukuri ntabwo ari ukuryoshya ibintu, ari kwapurika neza amatagisi ukayabona wifuza, kandi wifuza atari kwa kundi bandi badukubitira mu gafuka, uya pe, cyangwa ukaba ari no kundi muntu utavuga ururimi rumwe nawe, uriya bari bugusobanurira buri kimwe cyose, ugataha unyuzwe. Aya ni amafaranga wifuje, watekereje, ayo twabonaga nge nayakubye nka kabiri, hafi kabiri. Rero ni ukuri umva ndabashishikariza kunyarukirayo, nimero yo kanyirebe, nyirebe uzitange, umuvandimwe wawe umugeze no ku bandi benshi batazi ko
afite ama serivisi menshi akora ya Africa Green Card, abashaka ibyangombwa, mbese agukorera ibintu byinshi kandi ntahenda ku giciro cyiza. Noneho icyiza, uragenda ukavuga ururimi rumwe nawe ukubyumva, akoresha indimi nyinshi zose, ukagira ikibazo cy'ururimi, aravuga Igiswahili, Igifaransa n'Icyongereza n'Ikinyarwanda. Ndeba ka nimero kiwe. Kanyibabwire ni 5 17 4 8 9 3 4, 5 17 8 9 3 4. Si babyumva byose ra, kanongera nsubiremo. 5 17 4 89 93 94. Akoze cyane. Rero munyarukireyo buri kimwe cyose n'ibindi bintu tuzaba twibutse kuvugaho cyangwa se kubabwira, mwabitusangiza mukabimbwira, noneho kabisa ibintu bigakemuka. Hari ibyo tutavuzeho neza, hari ibyo ntibutse kuvuga, hari ibyo wenda naba nibagiwe gukora bikwiriye. Ibyo byose ni impamvu kubizana imbere yanyu, ni uko nzi ko munkunda kandi munshyigikiye buri kimwe cyose muzagikora. So adrese rero ku muntu ufite WhatsApp yanjye, hariho na nimero yanjye ku biganiro byanjye, nshobora kuza gushyiraho nimero yanjye. Utamubonye yampamagara cyangwa akanyandikira nkamuha nimero ye, akamubaza ibindi byose byisumbuyeho. Ese waba akoresha WhatsApp yaza kumubona kuri stati yanjye. Murakoze, nakagaruka. Bye bye.